Ô Mickey! Ô Mickey! Oui, não vou pegar. Deixa eu ver. Eu vou ver se Ya nubyawe nibijya bishira. Bese mama urabona na kuko na buri cyo muganiriza umushyitsi wanjye urumva koko nawe. Amasaha yose ashize. Nabahiri wowe ntabwo buri cyo muganiriza. Umva rero mbwire mwana wanjye. Ikintu nshaka gusaba. Kandi ntumakanire. Yego. Mambwira. Babarira umfashe ushaka ukuntu ukuru n'umukobwa hano umujyane wabo koma ubundi orene mupfiki kuki udashobora gukunda umukobwa nkunda orene ko ari umukobwa mwiza orene ko ari umukobwa wubaha orene ko nkunda ubundi wowe uramushaka hiki ma ubundi mupfiki mbaru nsobanura ikintu mupfawe na orene ngiye rero ndambiwe n'ibi bintu byanyu ibintu ababyeyi mwigize byo kuvuga ngo umuntu azakunda umuntu arimwe mu muhitiramo wo bazabana ibyo ndabihaza ngiye ibyo ntabwo bishoboka ushaka uko ubigenza kose urone mwishakemo umwishakemo ubishakemo urukundo ari kumukunde cyangwa umbwire icyo mupfa nkimenye niba ni ikintu gifatika wenda mbo nicyo ngenderaho naho niba nta mpamvu nimwe ari umufatika ntabwo rene ndetse kumureka ure ubitekerezeho byo kumukomeza umbwira ngo mureke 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 ntabwo bishoboka cyo rene ndamukunda kandi nawe arankunda ese ubundi ma ufite ikihe kibazo urende ko ari umwana warezwe urende kagira ikinyabupfura ubundi mbwira nk'ikintu umushinja mbwira nk'amakosa byiza ari wamubona uyu munsi n'umuhira icyo nshaka ni ukumujyana iwabo mu rugo nize ngo uravuze ngo ni uku ngo tureke gukunda mu kanya n'ubundi ukura hano ukamujyana iwabo mu rugo urende na hano urende arava hano ngaha ariko papa we yaje ibibazo byose turimo byakemutse urende twarababaranye tuvuge ko ngengeze mu rugo mpise muto ubu ngubu ni busigaye ugiye kwirwanaho urumva byaba byitwa iki ko naba mutereranye mama urene nahari buge araza kuvana uko ibibazo byose byarangiye uretse papa waza sinzi ikintu agutwaye arakubanga mese ni ibiryo byinshi arimo ararya muri uru rugo ese ubundi mama ubundi urene mufike ariko urabona urari ugasanga ngende umwana tendi ukwise umwana kuko uvugisha cyangwa yagize ikibazo umwana wanjye ukaba utabimbwira ikibazo se muhamagare umubwire ko dadi yaje umusaza ni telefone ku ishuri ariko ko mbona ntazi uko umeze bitse byawe ko mbona ntazi uko umeze umwana ejo bundi twaravuganye sinzi impamvu uri kugira ko hari ibintu uri murambisha ntazi ibyo aribyo ok muhamagare noneho umubwire ko dadi yaje mushaka gira vuba vuba kandi winyerereze ntabwo ajyana telefone ku ishuri kuva ryari atayijyana se ko nzi muzi ayijyana igihe biherukira ko kuboko sinzi ibintu urimo ntabwo nzi ibintu urimo hari ibintu urimo urankinga urabona urareba ugasanga ngende umwana umwana yabaye umwana mvuka nkwihorere turaza kubisubiramo neza ndabona ntazi ikibazo ufite umwana agiye ku ishuri ari butaha mutegereze arataha byo kumuhamagara ntabwo mutegereze ryari na ryari waka kanya uje reka nyine araje mu kanya umwana ko ntaho agiye ko ahari bigutwaye iki wasanga atari no ku ishuri yagiye nayibwirwa n'iki yagiyeho ndabizi se ishuri ryo muri wikendi ubwo ahubwo ufite ahandi uzi yagiye umurambi ko yagiye ku ishuri rwose umwana yagiye ku ishuri mu gitondo niba hari ahandi uzi yagiye ubwo niwo uhanze njye nta munsi ntahanze rwose nabona urimo urabigira imikino kandi nta mikino iri hano sundakinira ku mwana wanjye ngenda uzi ko nshobora kukubwira ukajya kumushaka wari ubizi nabyo
Nanjye nje kwiga se. Iyo kumushaka yo waye yagiye ni ubaze. Kese ndahaje yagiye. Omeke mwana wanjye. Erega nanjye urene si mwanga. Ni n'umukobwa mwiza pe. Ubona ko agira n'imico myiza. Ariko ikintu gituma amabere yanjye yikora tonsa ni kimwe. Urukundo rwawe rw'intero rwawe buri gihe. Mama, iki nta kibazo na kimwe numva mu gukundana njye nawe rero. Nta kibazo na kimwe gihari. Urene ni umukobwa mwiza witonda. Ni umwana mwiza. Nta hantu na hamwe yari yakugirira nabi. Nta kintu na kimwe kibigeza gukorera. Ibyo bintu byose urimo uratekereza ubyikuremo. Nta hantu Rene ateze kujya. Rene nta hantu agiye kujya. Mbabarira. Rene hari ikintu kibi na kimwe yigeze gukorera? Ntacyo pe. Ariko urukundo rwanyu n'iyi saha tuvugana iyo ndutekerejeho. Amabere yikora nonsa. Muntera ubwoba igihe cyose mba mfite igishyika iyo ntekereje ku rukundo rwanyu. Rene nta kibazo na kimwe afite. Niba ufite ikibazo cy'uko Rene ari wa mwana wo mu bakire, ukaba aribyo biguhangayikishije, Rene amaze kumenyera ubuzima nk'ubu, ubuzima bwose yashobora kububamo. Ibyo rero ntibiguhangayikishe. Icyo nkeneyeho cyonyine ni uko dukundana. Nta kindi kintu nkeneyeho. Ndumva ubitsimbarayeho. Mama, mujye mutubabarira rwose. Ibi ni ababyeyi mwihaye byo kuvuga ngo muzajye. Mama, uriya ninjye tuziranye. Ure ninjye ari mu bantu twacanye mu bihe byinshi uwo utazi. Kuba umurebeye inyuma ukamubona kuriya, ibyo ngibyo ntago biguha impamvu n'imwe yo gutuma uvuga ngo ntago twakwiye gukomeza. Njye Ure ndamukunda kandi nawe arankunda. Ahubwo nawe ubitekereze. Ni uko nyine. Umva rero wa mugore, ndabona ntazi ibintu urimo. Urimo urahihisha, ubundi uranyerera. Nakubwiye ngo nzana telefone yawe tumuhamagare twumve ko itari kugira ngo vuba kandi ugende. Umwana uri gushaka cyangwa ufite ikindi uri gushaka? Mbese nitari bwo nibashyize telefone aha ngaha? Nakubwiye ngo nzanira telefone kugira ngo ndabona ntazi imikino imbereyemo aha ngaha. Urabona n'ibyo uri gukina? Kugira ngo vuba genda nzanire telefone. Neza. Sawa tujye kumuhamagara. Telefone bare. Bona nazi imbere y'imanda. Tegwa ko nje tari umwana wanjye. Gira vuba vuba. Uyu murangerereza. Hamagara twumve ibyari byo. Ayi mase yabaye. Nuna ari ku ishuri. Ibyo bintu bikurikirane. Bikurikirane. Urebe ibyari byo ntabwo nshaka. Ntabwo nshaka ko umwana wanjye nza kubyuka mu mubiri ndananiwe ngiye kuba ndyamyeho gakeya ugende utegure ku meza naza umbwire turumvikana gira vuba vuba mu cyaro gitutu cy'umwana kugira ngo ndetse imyaka mbahe kandi kumbona washaririye. Yes. Ubuzima ndaburambiwe pe. Ndimo ndibaza amaherezo yo kubaho umuntu yihishahisha.
ntago ndimo ndakurura ngo nyabone. Ndaza guhamagara mu rugo neke numve ko papa yawe yaraje. Sibyo? Si sheri. Hey. Ubundi ni mama wawe wanyawe? Yego. Kizigiye nshanganyikirwa n'ibintu bisigaye ba muri isi. Urimo urabahuhishe gutyo kubera mama wawe. Kubyara mu nda kwibyarira. Okay. Atitega amaso inda papa wawe. Shobora kuzagira icyo azadufasha. Babe, it's okay. I'm sorry. I'm sorry, babe. Gusa papa ni umwizewe ndakatutegereza turebe. Amaherezo yacu gusa waba uri hano n'ubundi. Hano ni mu rugo sheri, urisange. Nta kibazo, reka nze gushaka uburyo nyine mvugisha mu rugo. Ariko sinaribagirwa. Mama wawe waba wamuvugishije kubwira ikintu gituma atanyishimira? Garuka wena uri mu biki ko mbona ari kujarajara uri gupanga wena wicara hano kuba nisohoke mbongera mpenzi nzi ko mbona uri kujarajara abahimbe ba Ibrahim muhungu bite bya iki kiriya kibazo Sheri tako nabigusubiremo kenshi ariko kubyumva byakoranye pe mama ntaga kwanga bizi neza ko mama atakwanga. Bebe. Ibintu ngiye kukubwira ibyumva ko mbikubwiye. Sibyo? Nta analize nyinshi mbishakamo. Okay. Bya bintu byawe byigiye wigize iby'ubufilozofe wapi nawe nshaka kubishyiramo. Okay. Mama. I'm going to go to the house. Umva rero nkubwire ndabona uyu munsi turi buze kumenyana nabi ndimo ndakubwira neza nkabona ntabwo uri kubyumva wagira ngo aho aho yagiye ubuhaza ubuhaza wambwiye ko ukeneye umwana ndimo ndashaka uburyo kimuhamagara ngo aze gira ngo bamuhamagare nasohoka utugiye nakwinjira ni ikibazo uri kuzenguruka zenguruka ntabwo nzi ibyumbereyemo hanyuma se kuri kuzenguruka zenguruka nibyo biri bumuhamagare cyangwa nibyo bijya kumuzana guhamagara bafite ibibanza yuko namubona igira vuba aho nawe wirakajwe umwana wanjye uri kuvuga ngo urimo uravuga ngo mbanire akazi ku mwana wanjye nta soni ufite utazi niyo yagiye ugiye ku ishuri gira vuba vuba nkeneye kumubona winkerereza kandi ari njyewe ujyayo ufite ikibazo mu mutwe sinzi ntabwo nzi sinzi ibyo umaze iminsi urimo nimba ari uko mba ntari hano umaze iminsi urimo bike ibiki bakubwiye ibiki ndaza kubimenya ndaza kubimenya ntugire ngo iyo mba nagiye ntabwo mba ari gukurikirana n'ibyawe byose mbabarira niba ari urwitwazo ushaka kumbwira cyane wari impamvu nshaka ngiye mpamvu uraza kubimenya ntibaye ntiwabikubwiye nabyo ko utangiye kwikeka uri kwikeka ibiki utangiye kwikeka ko hari ibyo bambwiye ubwo ni uko uzi ko hari ibyo wasigaye kandi we keba nayo ndaza kumenya ibyawe uretse ndaza kubyigaho neza nitonze
byose ni ibiki waransize ku rugo nkamenya urugo nkamenya iki ugataha ugasanga urugo ni amahoro ugasanga ibintu byose birahari nkaho wakaje ngo nambwite warakoze wa mugore we nkuri kuza nako wakoze iki nsanga umwana wanjye adahari hanyuma utangiye no kwikeka ibyo utakoze niki ibiki ariko subyivugiye wagusiga ngewe ngusize iminsi ntibimaze waransize nasanga witonde witonde ugende gake telefoni ka Merise none niba gafungiye iki niba nsinzwe gafungiye wenda ko turebe ko wenda ndi bugende nahamagara yombi kandi kandi mama nawe yize mama wende umuntu mukuru cyane kandi cyumva ibyo bibazo ubushaka kwishyira mu by'abantu nirega n'ibyo uzaba umugore wawe mu gihe kizaza kandi njye ugomba kumanage ibintu byose byo mu rugo nanjye rero ntabwo nshaka kubana n'umugore mu muroko nshaka kubana n'umugore tumeze neza nanjye akirahamagara nayo amayinite se izamaga simukadi kanjye iya kabiri niyo yanjye ariko iya mbere ni iya mama ngiye guhamagara ngo nyine numve ukuntu bimeze numve ko papa yaba yaje papa wirirwe ntabwo yari yaza nshaka wicara utuzi mukase demo ubundi nageze hano mbona ibintu bya hano ndabona byarahindutse ubundi mumeze mute mwarimu bayeho gute iyi minsi yose maze ntari hano si umvugisha ukuri ikintu cyahindutse ni iki ibintu bimeze neza tumeze neza urabibona mbese uri gukwanduza si uku nguku n'amafaranga narayishyuye nta kibazo nta mahoro rwose nta kindi kibazo dufite se ntubibona ndabibona ndabibona ko byahindutse cyane ariko ndabona n'ibyo nakubwiye kunegurira ibyo kurya nabyo wateguye rero reka nigendere njye kuba ngiye kwiryamira ubwo n'umukobwa wanjye arabaza rigaraje haraje si ubu haciyeho umwanya ungana iki ngeza reba igihe twahereye turi kuvuga ataraza ubu nabwirwa n'iki nimba ari na muzima imana ifashe gusa ni muzima ni ubusanga kanya ndabona ndaza kugira gusubukuriraho ubushize nagereje ndabona wowe byarakunaniye ndaza kwikurikirana ndebe gusa imana ifashe abe ntacyo yabaye atarangiza wakoze iki nsanga umwana atari hano wambwira ko wakoze byibura iyo musanga aha nari buvuga ati rwose umugore mwiza wacunze urugo neza warebye umwana nasanze adahari ubizi neza ko ndi buze ubwo si ubwo aho umbwira ko wacunze urugo ni hehe neza umwana ni utumye ibintu byose nakoze ese ubwo ko umwana umwe akunda niyo ari umwe niba ba batanu cyangwa batatu bizagenda bite akurana umwana wo kuragira umwana umwe umwana umwe akakorana ku mucungo reka nigendere njye kuba ngiye kwiryamira ubwo ibyo bintu byawe nibimara gutungana urambwira turikumvikana reka nigendere kuryama ubwo uraza kumbwira ibyo bintu ibyo byawe nibitungana wenda n'uriya mukobwa arabaza
Ndakumva. Uyisumenya, uyisumenye. Usumenye ni wawirwa umwana wawe ijwi rye. Ngo nze mu rugo. Umva mama ntago ndi buze mu rugo. Mu papa yaje. Nimba nyine ko yaraje uyu nge na ibyo kuza mu rugo byo nabirimo. Umva mama. Niba koko papa yaraje. Oya yabanza unyumva ariko. Ibyo bindi byana ucha kubyumva. Nimba koko yaraje uzamubwire ama cyangwa uze kumubwira ejo azamamagara saa 3. Oya nta kindi nshaka kumva nshaka kuvugisha papa uzamubwira amamagara ejo saa 3 nge nzamutegereje. Naye ibyo kuza mu rugo by'ibyibagirwe.